Yesu ashimwe, habwa umugisha n'Imana. Aho uherereye hose nkwifurije umugisha aya masaha. Ndumva nshaka kukwaturaho uyu mugisha, ndumva nshaka kukwaturaho aya magambo. Uwiteka aguha umugisha, Uwiteka agukingurira imiryango, Uwiteka akwagurira imbago. Hari inzira utari urimo ubona, ariko Uwiteka agucira inzira, Uwiteka agukore ku maso yawe afunguke, inzira uyibone mu izina rya Yesu. Umaze igihe kinini ari ibintu ukora bikanga, ariko ndagusengeye ngo bitangire bikunde, bitangire byemere mu izina rya Yesu. Umugisha wawe ukugaragareho, icyo Imana yakuvuzeho kikugaragareho, kikubonekeho. Imana igutuze mu mugisha wawe, igutuze mu mahirwe yawe, igutuze mu iterambere ryawe. Ibyawe byari byarapfuye ndabizuye mu izina rya Yesu. Ndi umuhanuzi w'Imana. Imana y'amahoro ikwagure cyane, Imana y'amahoro